Yesu niwe mahoro yanjiteka kandi niwe soko y'ubugingo bwanjye mubyago no mu makuba morafi kuba yesangu nibyo biramanyije amenye imigambi yanjye yose mfite iyo niye byaraza kamumuriza asubiza intege mu bugingo bwanjye ibyiza mbohera sinabirondora mfite amahoro kuko mufite ishavu n'agahinda yarabitsinze sinzabura ibyiringiro mufite oya iyo mwiyambaje aranyitabara mfite amahoro kuko mufite ishavu n'agahinda yarabitsinze sinzabura ibyiringiro mufite oya iyo mwiyambaje aranyitabara. Ibibazo bikakurenga ukireba cyane kadukagera kure rimwe na rimwe ndetse ukibaza yuko Imana itariho kubera ibibazo ukirukuta zuri kwirukira ugata kuta zuri gutabaza ibyo bibazo nibijya bikurenga Jutawaza Yesu we yatsinze byose mfite amahoro kuko mufite ishavu n'agahinda yarabitsinze sinzabura ibyiringiro mufite oya iyo mwiyambaje aranyitabara mfite amahoro kuko mufite ishavu n'agahinda yarabitsinze sinzabura ibyiringiro mufite oya iyo mwiyambaje aranyitabara. Uwo mwambi wakubambiwe Dorate z'amaboko ari wo wategereje Wikwishingikiriza kubyisibiza shira Inshuti zisi zishobora kukwanga Zikakwihakana ugeza hakomeye Yesu we si umuntu ngo abure uko agira Yatsinze byose kandi azahora atsinda Mfite amahoro kuko mufite ishavu n'agahinda yarabitsinze sinzabura ibyiringiro mufite oya iyo mwiyambaje aranyitabara mfite amahoro kuko mufite ishavu n'agahinda yarabitsinze sinzabura ibyiringiro mufite oya iyo mwiyambaje aranyitabara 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 mfite amahoro kuko mufite ishavu n'agahinda yarabitsinze sinzabura ibyiringiro mufite oya iyo mwiyambaje aranyitabara.